from 2003, we have started to work with especially the taxi moto drivers. But the challenge at that time, the people said, it's not easy to be just organized as a unions. We need to increase our revenue because many people are the drivers for the different owners, the motorcycle owners. And sometimes they don't respect, they have not any contract. And that time we start to organize them in unions, but also to create in parallel a cooperatives to see how every drivers have the chance to have their own bicycle, to increase their revenue, to be organized in the cooperative to allow them to accede to the social security benefit. Mu byukuri mbyuka saa kumi n'imwe n'igice nkajya ku kazi nkatangira gutwara abagenzi nkarangiza akazi saa tanu. Igare naritwaye imyaka itandatu. Muri iyo myaka itandatu nagerageje gushaka amikoro y'ukuntu nava ku igare nkagera ku moto nk'iyi, ariko mu by'ukuri ibyo byose mbikesha ihuriro ryacu NSCOM. NSCOM niyo yatwegereye twagiye mu ihuriro twibumbira hamwe tujya mu makoperative dutunga amapikipiki. Itandukaniro ririmo, iyo ufite moto yawe uba wiverisa, uba amafaranga ubona ni wowe azaho, arajya kuverisa asagure dukeya, ariko wa wundi uyifite arashyira mu mufuka yose. Kandi n'iyi moto imaze kuboneka nibwo twabonye twagize agatekerezo ko kuba twakubaka. Ndumva iyi moto ikintu yatugejeje hari cyinshi. Rigizwe n'abanyamuryango 5,000 bose bakorera mu makoperative 45. Iyo tuvuga informal sector cyangwa se hano mu Rwanda nibyo twita ngo ni imirimo itanditse, harimo n'aba batwara amapikipiki. Tuba tuvuga abatariha, ni ukuvuga ngo ni abakora akazi ntibabone social security. Ngira ngo hano natwe turacyari muri informal sector, ariko dufite gahunda cyangwa se objective yacu ni uko tuva muri informal sector tujya muri formal sector, tukazanaganira na Rwanda Social Security Board kugira ngo bajye babaha n'ubwiteganyirize cyangwa se ubwishingizi ku mirimo yabo ya buri munsi bakora. Mu by'ukuri ibibazo ntibyabura mu kazi, ariko ntabwo biba bikabije. Icyangombwa kiba gihari ni umutekano. Mu by'ukuri iyo hari ikibazo kivutse dushobora guhuzwa hagati mu mpande zombi, ari abashinzwe umutekano wo mu muhanda, ari abakoperative tugahura. Ntabwo abantu nk'abo tubatunga muri koperative, baka n'umwanapfa uvuye mu mubiri umuryango usigaye bakawuha impozamarira, kandi bagashobora kurihana cya kinyabiziga cyangiritse. Kuba utwaye umuntu ufite amagara mazima nawe ufite amagara mazima. Now the motorcycle transport is not in a formal sector. They have legal status, and I think now we have start to see how to advocate to include the motorcycle drivers as one of categories to have the minimum wages. That I think it's the work we must do in the next future.